Murakoze. Icyo cyapa gifate mu ntoki kimwe, biba byiza cyane, biba byiza cyane. Twebwe nk'abavugizi b'urumuri twize gukora ibyapa. Iyo tugiye gukora icyapa twifashisha ibintu bitandukanye. Mbere na mbere tubanza gukenera urupapuro. Ufata urupapuro ukandika inyuguti, nk'uko wamara kwandika inyuguti ugafata urwembe ukayikata. Wamara gukata inyuguti ugafata rwa rupapuro rwawe ukarambika kuri ku rubaho wateganyije cyangwa se ku cyapa wateganyije. Kigora cyane bigenda bisobanuka. Nakomeze. Dukore bihuta, ajye gufasha kugira ngo twihute. Urambikaho, warangiza ugafata irangi wateguye bitewe nyine niba ushaka, ukagenda ushyira aho ngaho wagiye ukata. Iyo urangije ukuraho rwa rupapuro rwawe, ya magambo nyine agasigaraho asa neza. Murakoze. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.